umubyeyi Beata Marès ndagushuhuje nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Ikiganiro kiza kugaruka ku gitabo mwanditse kimaze n'iminsi gihawe igihembo, ariko mbere y'uko twinjira muri icyo kiganiro kijyanye n'igitabo nyirizina, ndagira ngo mbwire abadukurikiye uwo uriwe. Umubyeyi Marès Beata ni umubyeyi w'abana babiri, ukaba utuye mu mujyi wa Bordeaux, ukomoka i Butare muri Ngoma, aho wavukiye mu mwaka w'igihumbi 1979. Uhaba mu buto bwawe, ubu mujyi ukunda kandi waguhaye inspiration zo gukunda, ndumva nabivuga kuko biragaragara, literature. Ikindi ukaba wararokokeye jenoside yakorerwaga abatutsi. Uyu munsi ukaba uri umwanditsi w'ibitabo bigera kuri 4, harimo ibitabo 3 bimaze guhabwa ibihembo, atari ibihembo bibonetse byose. Akaba ari ishema cyane kuri wowe nka auteur, ariko rikaba n'ishema ry'aho uturuka, ry'aho ukomoka, haba igihugu cyawe nk'umunyarwandakazi ndetse n'igihugu cyawe cya kabiri nk'umufaransakazi. Ndagira ngo rero umubyeyi mubwire ko nishimiye kwakira muri iki kiganiro. Dutangire utubwira aho wavanye imbaraga zo kwandika igitabo, utubwire icyo ari cyo giherutse muri ibyo 3 guhabwa igihembo, nuko icyo gihembo cyitwa n'ibijyanye nacyo. Ariko mbere na mbere izo mbaraga zavuye, umwanya ni wawe umubyeyi. Urakoze Karirima kunyakira muri iki kiganiro. Ndagusuhuza kandi ndanagushimira. Icyo gitabo rero cya nyuma cyasohotse muri amaze umwaka n'igice hano mu Bufaransa, cyitwa Tous tes enfants dispersés. Umuntu asemuye mu Kinyarwanda yavuga ngo ni abana bawe bose batatanye. Urumva natangira nkitwaraho kandi nkitwara no kubazumva iki kiganiro, kuko nk'uko bivuze navukiye nabyirukira i Butare, hitwa Huye i Rwanda. Navukiye mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ndererwa muri urwo rurimi no mu Gifaransa, ariko kubera ko maze imyaka myinshi ntuye i Burayi, hari igihe nk'amagambo namwe nshobora kuyibagirwa, donc nabivuga mu Gifaransa. Rwose mumbabarire, si ukanga ururimi rwacu rwiza, nuko hari igihe nibagirwa. Ubwo icyo gihe nawe wamfasha gusemura. Ahubwo ni wowe uri bumfashe. Uravuga Ikinyarwanda neza, nta kibazo rwose. Urakoze. Usubiza icyo kibazo rero umbajije ingufu aho umuntu ajya kuzishaka kugira ngo yandike igitabo, navuga ko ngewe icyamfashije, natangiye kwandika nkuze. Burya hari abanditsi bakubwira bati njye natangiye kwandika nkiri mutoya, nanditse kuva kera cyane. Ngewe ntabwo nakubwira nti nari nzi ko nari narateguye ko umwuga wanjye uzaba kuba umwanditsi.
natangiye kwandika mfite imyaka nararenze imyaka 30 urumva naratsinze ariko icyo nzi ni uko nakunze gusoma kuva kera cyane nkaba naragize imana kubyirukira mu mujyi wa Butare wari ufite centre culturel français wari ufite librairie wari ufite bibliothèque ya extension universitaire ndumva uhazi ku buryo ku muntu wakundaga gusoma byaradufashaga kubona ibitabo iyo umuntu asomye ibitabo byinshi rero hari igihe ashobora kubyigiramo akabona ukuntu abandi bandika style byo bita style littéraire akahigira na vocabulaire nyinshi yambuye ibyo byose rero gusoma byatumye niho navanye wavuga imbaraga twari niho nigiye kwandika watubwira gute rero uko wakiriye iki gihembo icyo gihembo ni igihembo cyitwa mu gifaransa le prix des 5 continents de la francophonie kikaba ari igihembo cyiza cyane bampamagaye hashize iminsi mikeya nyine menye ko ari icyo gitabo cyanjye tous tes enfants dispersés ba jury yahisemo iyo jury ikaba ari composée par abanditsi bahambaye bo mu bihugu byinshi bose bandika mu gifaransa babanje bahitamo ibitabo 10 muri ibyo 10 rero haba ibihembo bibiri igihembo principal wavuga icyo ngicyo banyine bahaye igitabo cyanjye n'icyo bita mention spéciale du jury bahaye undi mwanditsi uba muri Quebec kubyakira nabyakiriye neza cyane urabyumva byari ibyishimo nyine no gushimira byiharitse abo banditsi benshi nari narasomye ntari nzi personnellement ariko nari narasomye ibitabo byabo kuva kera kandi mbikunda kandi bafitiye nyine byo wakwita admiration kubona rero igitabo cyanjye kikaba ari cyo bita premier roman kuvuga ibindi bitabo nari naranditse ntabwo byari amaroman byari des nouvelles byari poésie premier roman rero bakaba ariyo bahitamo umva ko byanshimishije cyane ndanabashimira cyane nagira ngo nkubaze kubasha kwandika igitabo nk'iki ngiki gikubiyemo byinshi nyuma y'amateka waciyemo ubwoba agahinda nyine amateka ya jenoside yakorerwaga abatutsi icyo gihe ukabicamo ariko kandi ukabasha no kugira icyizere bigomba kuba ari ibintu bitakoroheye nk'uko byumvikana ni gute rero watubwira aho uko wahisemo kwandika roma aho kugira ngo wandike témoignage ko ni ibintu bibiri bitandukanye témoignage na roman nk'umuntu wabikoze wabitubwira gute témoignage ni inyandiko zikomeye cyane ni inyandiko zikomeye kandi abagize ubutwari bwo kwandika ibyo banyuzemo mu gihe barokokaga jenoside yakorewe abatutsi rwose ni ukubashimira cyane kuko ni ubutwari bukomeye kuvuga iriya nzira y'umusaraba abantu banyuzemo ngewe kuva nakubwiye narasomaga cyane ngeze no mu Bufaransa nakomeje gusoma hasohoka igitabo cy'umurescape hasohoka igitabo kivuga ari amateka ya jenoside yakorewe abatutsi nyine nkahita nkisoma hari abo
rwose ni ukubashimira, ndavuga abantu benshi banditse, nawe kenshi muri iki kiganiro urabakira ukabatumira ngo bavuge ibyo bitabo byabo. Hari abo tuziranye turi mu ngiro zimwe d'ailleurs nka ba Nick Kayitesi, Felicité Ryamukuru, César Murangira, bariya bose turangana barokotse. Ibitabo byabo rwose birakomeye kuko bituma abantu bamenya ibyakorewe muri biriya bihe byakorewe Abatutsi, ntibashobore no kubipfubya rwose. Ngewe rero kwandika roman navuga ko hari impamvu nyinshi. Hari impamvu yo kuvuga nti wenda ngewe ubwo butwari bwo kuvuga amateka yanjye yose ntabwo naba mbufite. Ubundi nkaba narabonye ngeze no mu Bufaransa abantu bavuga bati, tuvuge nk'Abafaransa, nababwira nti niba mushaka kumenya ibyabaye iwacu nimusome izi témoignages. Bakavuga bati ni ibintu bigoye cyane, bimbabaza umutima, ntabwo nabisoma. Hakaba n'abandi bashobora kuvuga ngo bona ibintu byabereye muri Afurika, uzi ko hashobora no kuba amajugement de valeur, bumva ko ari histoire y'Abanyafurika hari yabereye kure, ntibumve ko biriya génocide c'est un crime contre l'humanité. C'est-à-dire ko ibyatubayeho wavuga ko isi yose, humanité yose yari ukwiriye kumva ko yakozwe mu nda. Ugasanga rero hari abantu nk'amatémoignage cyangwa n'ibitabo bya histoire ba Jean Pierre Chrétien, Marcel Kamanda Hélène Duma bandika. Hari nk'igitabo cya Hélène Duma kimaze gusohoka cyitwa Essentiel unitaire, kivuga rwose amatémoignage y'abantu babiviviye, ugasanga ni ibintu bibagoye badashobora kubisoma. Mu kwandika fiction, ko ngewe nandika fiction, ni ukuvuga ni inkuru karemano mpimba. Ni ukuvuga ngo ni histoire, ni inkuru nshaka kwereka des histoires intimes. Si ukuvuga ngo ni amateka général, ni histoire intime, nko muri iki gitabo Tous les enfants dispersés, cyangwa n'igitabo cya mbere nanditse cyitwaga Ejo. Ugafata umuntu, umumama, umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu, famille, des histoires universelles, wavuga ngo ni umuntu wese yabibamo. Ugatangira ukavuga histoire, uko abantu bakundana, uko abantu barera abandi, ibintu byaba mu isi yose. Ariko à un moment donné, ayo mateka ya jenoside akaza, wa muntu usoma igitabo, yaba atari n'inkuru ye cyangwa histoire y'igihugu cye, akaba yidentifiye y'aba personnage, abo bantu, akaba plus proche, ntashobore kuvuga ngo ni ibintu bya kure byo muri Afurika. Donc niyo démarche yanjye ya fiction yo kuvuga nti si ukwedulkora, si ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu biri ngo simvuga ibintu le plus grave, le plus douloureux, mais nkabivuga mu buryo abantu bashobora kwidentifia, bakumva ko ayo mateka, izo événements bashobora kuba nabo barazivivye dans leur chair, dans leur famille, dans leur environnement. Hari umwanditsi w'umubritannique wanditse igitabo, Zadie Smith, umumetisi w'umubritannique, avuga, undi mwanditsi, hari phrase peut-être uramfasha kuyisemura mu Kinyarwanda, avuga ngo la bonne littérature est faite pour réconforter les gens dérangés et déranger les gens confortables. Littérature rero umuntu arayisoma yumva afite intimba ku mutima, afite ibibazo atekereza ko ari ibye wenyine, agasoma inkuru akavuga ati ibi bintu ndabona ari nk'ibyanjye, azi ko iyo nkuru iri muri icyo gitabo atari iy'abantu babayeho koko, ariko yayisoma akumva biramufashije. Kwa kundi mu Kinyarwanda bavuga ngo si
surumwe surwumwe akayisoma akumva biramurekonforse yabona ukuntu personage bashoboye kunyura mu bintu bibananiza cyangwa bibatera agahinda ariko bakagira ko bakabona bakagize espoir muri ejo hazaza bikabafasha. Mais l'autre partie yo kuvuga ngo déranger les gens confortables ni ukuvuga ko umuntu ashobora kuvuga ngo bon ngiye muri librairie ngiye gusoma igitabo akareba couverture akavuga ati bon iyi titre iyi couverture ni nziza bon reka nsome atateguye ugiye kwamubwira uti dore iki gitabo ni ikivuga jenoside yakorewe abatutsi akavuga ati bon ngiye sinshaka ibintu bintera umutwe cyangwa bintera agahinda ariko ashaka juste gukora lecture akagisoma akinjira muri ya histoire akageraho à un moment donné ahubwo niyo histoire akumva ko yashobora kuba ari iye. Muri make nuko ngewe nabonye intérêt yo gukoresha fiction yo kwandika inkuru karemano. Muri iki gitabo iyo umuntu arimo agisoma abonamo yuko harimo question de métissage na transmission. Ngiye kubivuga gerageza kubivuga mu kinyarwanda ariko niyo kote wibanzeho cyane nubwo igitabo kigaruka no ku mateka yawe. Iki gitabo gifite uburemere kikaba kivuga inkuru y'uruhererekane rw'umuco rw'uburere rw'ingiro rw'icyo umuntu ari cyo. Aho ndimo ndagaruka kuri métissage. Kivuga kandi kuri jenoside yakorewe abatutsi cyevuka ugerageza gukora no kuri jenoside yakorewe abatutsi nk'amateka yawe wabayemo yakubabaje wowe n'umuryango wawe n'abandi bose muyahuje muri jenoside yakorewe abatutsi 1994. Iki gitekerezo cyo guhuza ibi bintu biremereye kandi bikomeye by'ingeri nyinshi cyakuje mu giti fata transmission métissage ntabwo ari amasije yoroshye, ni amasije akenshi agorana no kuyavugaho. Wabitekereje gute umubyeyi? Burya ntabwo wamenya aho inspiration ziva ahantu henshi, ziva mu bitabo mba nasomye. Njye nakunze gusoma abanditsi bita afro-caribéen, abanditsi nk'abo muri Antille, ko wabonye ko muri kiriya gitabo harimo n'umuntu personnage uri métisse wo muri Martinique. Ni abantu cyangwa abanoir américain ba James Baldwin, Toni Morrison n'abandi benshi bavuze amateka y'aba black diaspora mu isi yose. Ibyo rero wavuga ko ari imwe muri inspiration. Ikindi ni uko uburyo umuntu ashobora no kwandika ibintu azi byaba amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, byaba byo kuba umumetisi ukaba nk'uko Gaël Faye avuga ati entre deux fleuves, deux chaises, uri umwirabura ukaba n'umuzungu. Ngewe mu Rwanda bambwiraga ngo ndi umuzungu, ngeze hano barambwira ngo ndi umwirabura. Ibyo rero ni ibintu abantu benshi usanga baranyuzemo bashobora nabo kubyiyumvamo. Icyo nagerageje gukora muri iriya roma rero ni ukwereka inkuru y'umuryango sur 3 générations. Ni ukuvuga hari umukecuru wavukiye i Rwanda dans les années 40, fin des années 40, début des années 50, witwa Immaculata. Abyirukirayo, arigirayo, akurirayo, ahura n'umufaransa, barashakana, babyarana umwana wa mbere, Nice Blanche. Nyuma sindakonta histoire yose kuko
don't want to spoil, ariko nyuma abyara n'undi mwana nise Bosco, we yabyaranye n'umunyarwanda, akaba ari umunyarwanda bakundanye bakiri mu mashuri muri segonderi. Ubwo rero ukabona hari diversite, umwe w'umumetisi, undi w'imvange munyarwanda, n'uwo mumama ubarera wenyine, hari ibyo atababwira. Mu miryango yose ushobora gusanga hari ibintu ababyeyi batabyibwiye abana. Kenshi ababyeyi bakatekereza ko barimo babaporoteja, ibyo bita secret de famille, bumva ko babafasha, ariko b'abana bakabyiruka bibaza bati sinzi aho nkomoka, sinzi amateka y'umuryango, sinzi igitera mama agahinda cyangwa papa agahinda. Narashakaga kwerekana nyine diversite. No mu bindi bitabo nanditse, natangiye nandika ibitabo harimo inkuru ngufiya, mu gifaransa bita nouvelle, mu cyongereza short stories. Iyo bambaje ngo iki wanditse inkuru ngufiya harimo abantu benshi, narabwiraga nti ngewe nanga kwa kuntu umuntu ashobora gukora schematisation, akumva ko yasomye igitabo kimwe cy'umuntu ukomoka mu gihugu kimwe, akumva ko yumvise igihugu cyose. Kenshi usanga abantu bavuga Afurika cyangwa bandika kuri Afurika b'abanyamahanga bashobora gushematiza, bagashaka ko ibintu biba tout blanc tout noir, cyangwa no kujya muri caricature. Ibyo rero ngenda byanga, ahubwo nkunda kwerekana ko na event imwe abantu bashobora kuyibona ku buryo bunyuranye, biturukanye n'uwo ari we, n'imyaka afite, na education yagize, ku buryo ngiye nkunda kwerekana point de vue différent. Muri iyo homa rero hari donc uwo mukecuru, umumama uvuga, hari umukobwa uvuga. Uwo mukobwa we rero, umuhungu wa wundi Bosco nakubwiraga, bamaze gukura, intambara iratangira mu Rwanda, we atoroka segonderi ajya mu Nkotanyi. Mama agumana n'umukobwa we. Jenoside itangiye, abwira umukobwa we ati wowe uri umumetisi, jyana na bariya bazungu barimo bava i Butare, wowe urashobora gutoroka ugende ugere i Burayi mu gihugu cya so urokokereye. Ariko amahirwe yagize uwo mama Immaculata, umukecuru, nuko nawe yashoboye kurokoka. Donc igitabo gitangira Blanche, umukobwa we wagiye i Burayi mu Bufaransa, ariga ararangiza, ashaka umugabo wundi mumetisi nawe, bahuriye mu Bufaransa, babyara umwana. Ariko icyo gihe yari atarabyara. Bamaze guhura n'uwo mugabo, afata decision yo gutaha gusura nyina na son frère Bosco, nawe wari waravuye mu ntambara. Igitabo gitangira bahuye bwa mbere muri 1997. Nyuma rero igitabo kirakonta ukuntu, nk'ubu wabivuze, muri uwo muryango habaye agahinda kenshi, habaye n'ibintu bitashoboye kuganirwa, bikaba byaragumye mu mitima y'abantu, bikabatera intimba nyinshi, ukuntu ari uwo mumama, umukecuru, ari umukobwa we bazagerageza uko babishoboye kose kugeraho bakaganira, bakavugana. Ariko cyane cyane igikomeye kuri bo ni umwuzukuru witwa Nise Stokely, umwana wavukiye mu Bufaransa, atazi amateka y'iwabo, atazi ibyabaye, kugira ngo bazashobore kumuha uburage bwiza. Icyo kintu rero, icyo kibazo cy'uburage cya transmission, ugasanga ari abantu wavuga ngo mu miryango yose, cyane cyane imiryango harimo métissage, hari indimi nyinshi, hari histoire nyinshi différente, ari ikibazo central. Nashakaga rero ko à travers l'histoire y'iyo famille, ayo mathématique ashobora kuba
aborde abantu bakabona uko uwo muryango washoboye kuva muri ibyo bibazo byose kugira ngo uwo muryango uhe uburage bwiza uwo mwana akazashobora kubaho neza no gukunda ibyo bihugu bye byombi Ubufaransa n'u Rwanda. urakoze cyane umubyeyi. Umuntu iyo akomeje kukumva impamvu wanditse iki gitabo muri ubu buryo bwa Roma, nkeka yuko ndanemeza ko ni uburyo bufungura bwerekana ko umuntu ni nko gukora filime, ni ukufata histoire ukaba wayihuza n'indi kugira ngo ibe tematike ishobora gufungura deba, gufungura ibitekerezo, kuganirwaho, gukora mu nguni z'ibintu bitandukanye bishobora kuvamo ikintu abantu bifuza kubera impamvu batangiye kukiganiraho. Kwandika mu buryo bwa romana cyangwa se muri fiction niko ndimo mbyumva nkurikije ibyo umaze kudusobanurira. ni koko roman hari umwanditsi w'umunyamerika witwaga James Baldwin wavuze ngo you think that you only you alone with your pain and then you read. Ufite agahinda kawe ugira ngo ni akawe gusa kugeza umunsi ufungura igitabo ugasoma ugasanga n'abandi ako gahinda bagaciyemo. Donc icyiza cya fiction, icyiza cya roman ni uko ushobora gusoma roman yanditswe tuvuge n'umudage muri 1940 cyangwa umusud-américain chilien muri 1970 nk'uko muvuga ngenize Colbert muri 70 cyangwa n'umunyamerika wabayeho au 19e siècle, wasoma amagambo sentiment adekriva ugasanga nawe uraziyumvamo bikagufasha. Ariko ushobora no gusoma inkuru ikubwira ibintu utazi na gato, ariko kubera ko ukuntu iyo nkuru iri raconte, ururimi, iyo mvuga ururimi si ukuvuga ngo igifaransa cyangwa icyongereza cyangwa ikinyarwanda, ndavuga la langue d'écriture, la poésie, ikakujyamo ugashaka kumenya n'ukuntu ibintu biza ese nyuma bizamugendekera gute. Biba nko gukumva indirimbo, uratwarwa exactement, uratwarwa ukarangiza icyo gitabo ukagifunga ukavuga ati nizi ibintu nahigiyemo ibintu byinshi, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo nahigiyemo ibintu byinshi kuri amateka ya kiriya gihugu cyangwa iriya periode de l'histoire. Ushobora no kuyigiramo ibintu byinshi kuri wowe ubwite. Nicyo rero nkunda muri roman. Ariko vraiment ni ukuvuga ngo roman ntabwo iremplace témoignage. Témoignage nicyo kintu cya mbere cyane cyane ku byerekeye amateka ya jenoside, nicyo kintu cya mbere kuko ni babibayemo babiciyemo bavuga uko byagenze. Ariko ku bandi bataragera aho basoma témoignage baba basomye iyo roman, ariko nyuma bayirangiza bakavuga bati quand même hariya hari ibintu numvise ntazi, kuko igitabo cyanjye ntabwo kivuga amateka, ntabwo kivuga ngo uyu munsi n'uyu habaye ibi n'ibi. Ni abantu batabayeho nubwo nabahimbiye ubuzima mu bihe byabayeho koko, byaba ibya jenoside, byaba ibya mbere, byaba ibya nyuma. Ariko umuntu yarangiza kugisoma akavuga ati ahubwo noneho ndashaka gusoma igitabo twavuga cy'umuntu w'umushakashatsi mu mateka, cyangwa ngiye gusoma témoignage nkomerezeho nige n'ibindi byabayeho koko. Ariko peut-être yatangiye asoma roman ashaka juste passer le temps, cyangwa ko umuntu yakumva ngo mu kiriya gitabo cyabonye prix de la francophonie atireka akagira amatsiko. Atari
hari umuntu yateguye kumva iby'i Rwanda cyangwa amateka ya jenoside ariko akagira amatsiko atereka nsome icyo gitabo numve niba nyine urwo rurimi dukunda, yarangiza kugisoma ariko agashaka kumenya ahubwo amateka nyayo, agasoma n'amatemwanyaje n'ibitabo by'abashakashatsi. Aha niyo mpamvu nigeze kukubaza ukuntu aho Roma itandukaniye na fiction. Nashaka kugaruka kuri uri umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi, ufite témoignage yawe, ariko mu kwandika ugahitamo gukora mu buryo bwa fiction. Ni ukuvuga ngereranyije n'ibyo tumaze kumva utubwiye, wahisemo gufungura ibitekerezo aho kwifokaliza ku buzima bumwe wabayemo muri jenoside. Ari uko nabivuga, kuko birenze amateka yawe wenyine ibyo wanditse muri iki gitabo. Nta nubwo ari amateka yanjye, kuko iriya histoire wavuga hari utuntu tumwe na tumwe wavuga ngo ni amateka yanjye. Hari nk'ahantu umwe mu bapersonage avuga ukuntu nyina yarokokeye Butare, akavuga ati tante Mariya we yashoboye kurokoka jenoside, agahunga ajyanye na ONG ya Terre des Hommes muri convoi du 18 juin. Bon, ibyo ngibyo nk'abantu bazi ko nanjye ari uko narokotse, nashoboye guhunga Butare nkagera i Burundi nciye muri iyo convoi ya Terre des Hommes. Ariko Mariya ntiyabayeho, naho nashoboye kwimagina ko nahimbye ko Immaculata yarokokeye, nta nubwo nzi ko hari umuntu waharokokeye, ariko narabihimbye. Ariko de temps en temps nkashyiramo utwerema twabayeho koko, inspiration mbese ugenda ugira kubera amateka. Ikindi ni ukuvuga umujyi wa Butare muri kiriya gitabo ndawuvuga cyane. Hari nk'ukuntu mvuga biriya biti biteye umuhanda principal wa Butare Huye byitwa Jacaranda. Biriya biti umuntu ubuhazi arabizi ko iyo kabiri mu mwaka hari igihe haba floraison, hakaza ziriya ndabo za move, abantu barazikunda nyine, barazizi. Donc hari utuntu tumwe na tumwe turiho kuko twabayeho, nkadushyira hamwe na imagination yanjye yashoboye gucrea des personnages bimwe na bimwe biri inspiré de la réalité, ibindi ari byo n'imagine. Hari umwanditsi w'umwayisien nkunda cyane witwa Lionel Trouillot, nigeze kumwumva kuri radio avuga ngo nous les écrivains, ngo nous sommes en quelque sorte des voleurs, mais nous sommes des voleurs qui restituons à notre communauté tout ce que nous avons volé. Ni ukuvuga ko umwanditsi ni umuntu uhora arimo yobserva. Niyo ndi mu muhanda mba ndeba ukuntu abantu bagenda, nkatega amatwi ibyo barimo bavuga, nkunda gusoma ibitabo by'amateka, nkareba amafoto ya kera, nkareba ibintu byose bya bindi uko ugenda ubifata kamwe ukageraho ukaza kubishyira noneho muri cya gitabo, ku buryo ushobora kureba. Abanyarwanda kenshi bakunda kuvuga ngo uriya yanditse n'indi, ariko ushakishije ntushobora kumenya uwo ari we, kuko ushobora kuba narafashe nk'abantu batatu banyuranye, umwe nkafata isura rye, undi nkafata caractère ye, undi nkafata amateka ye atari nayo yose, ubundi rero nkagira ni nka cuisine, en fait nko guteka. Ubundi ukakora nyine ya recette yawe propre, ikaba ariyo talent d'écriture yawe ufite, hakavukamo un personnage iri mix y'ibyo byose. Hari ikintu ushaka ko tugarukaho mbere y'uko nkubaza ikindi kibazo. Umujyi wa Butare
uranda hommage kubera iki? burya ahantu kwa kundi abanyarwanda bavuga ngo rwatubyaye, ahantu wavukiye niho mu buzima bwawe bwose kugeza unasaza niho umutima wawe uba uri. Nubwo wagenda mu isi yose ntiwibagirwa aho wavukiye, abantu ba mbere wabonye, aho wabyirukiye, ukiga gusoma, ukiga kwandika, ukiga umuco wanyu. Ku buryo rero kwandika Butare ni nko gushima la terre qui m'a vu naître quoi. Kandi ikinashimisha ni uko nk'iyo mvuganye nyine n'abantu bavukiye muri Butare, bahakuriye, bambwira bati kuko nahamenye niho, kandi birumvikana mu kuntu havuga ko uhakunda, bigatuma n'abantu b'abanyamahanga bashobora gusoma bumva ko u Rwanda ari igihugu cyiza, ko umujyi wa Butare ari umujyi mwiza, no kuyimagina amateka. Si ukuvuga burya, si ukuvuga agahinda gusa cyangwa imyaka twanyuzemo yari igoranye kandi yanadutwaye benshi na byinshi, ariko unibuka n'ibyiza, ukanibuka n'imfura zariho, ukanibuka n'utuntu twinshi nyine, kwa kundi ushobora kumva indirimbo ugahita wumva. D'ailleurs hari umupersonage wa Emma Kurata, hari aho avuga indirimbo bigaga muri segonderi baririmbaga, akavuga ko n'ubu yabaye umukecuru iyo yumvise iyo ndirimbo yumva asubiye muri bya bihe. Ça c'est aussi la magie de l'art. Ni ukuvuga ko l'art, que ce soit la chanson, que ce soit la littérature, ça peut être aussi, oui, la film, et ça peut être aussi par les films, ça porte aussi toute la nostalgie que nous avons des temps, les temps bénis, en tout cas les gens qui ont existé de l'enfance aussi. Il y a enfance, nous sommes tous des exilés de notre enfance. Ça c'est vrai. Donc ukwibuka imyaka ya mbere y'ubuzima aho wayiviviye ni ikintu numva gikomeye kuri njyewe, kandi nkasanga n'abandi babibona gutyo. Baravuga ngo utazi aho ava ntamenya aho ajya. C'est ça. Ni byiza cyane. Ni no muri kiriya gitabo ikindi ushobora kuba warabonye ni uko mvuga n'umuco nyarwanda. Yego hari nk'imigani myinshi, ngiye nkunda imigani nubwo ntayizi yose, ariko uzi ko abanyarwanda hari umugani wavuze mu gitabo ujyanye n'ijosi, umutemeri w'ishavu n'ijosi. w'ishavu n'ijosi, nagira ngo ubyivugire ntabivuze. C'est vraiment, c'est très profond. umutemeri w'ishavu n'ijosi ushatse kuvuga iki? Uriya mugani burya ikinyarwanda ni ururimi rwiza, kuko ntabwo ari ukuvuga ngo ce sont des mots les uns après les autres. Ni culture rwandaise, burya culture rwandaise iri mu rurimi rwacu, ku buryo n'abantu bazi amateka kundusha, bazi abahanzi kundusha, bakubwira bati l'art maître ou roi au Rwanda, c'est la poésie, c'est la parole. Donc niba nandika mu gifaransa, ngiye nize kwandika no gusoma mu gifaransa kuko nigaga muri école internationale belge Butare, ariko icyo kinyarwanda nkacyumva mu rugo, nkacyumva ahantu hose mu mujyi, nkacyumva nkumva imigani. Burya umugani ni ukuntu abanyarwanda bavuga, mu cyongereza bavuga in a nutshell,
2, 3 mots, une image, et c'est tout un monde qui apparaît. C'est tout un monde qui apparaît. Et je voulais rendre grâce à cette langue. Nkoresha imigani ya Kinyarwanda, kuko burya nk'abantu b'abanditsi bo mu bihugu tuvuga by'i Burayi, bo bafite littérature depuis le Moyen-Âge, bashobora no kuvuga jusque depuis l'Antiquité, des choses bumva ko ari le patrimoine yabo. Bagashobora gutekereza rero ko abanyafurika, kuko nta bitabo byari bihari, ko nta patrimoine culturel dufite. Ibyo si byo rero, kuko twebwe dufite patrimoine de l'oralité. Abasizi ari bahari kuva kera cyane, kera cyane. Iyo rero, iyo oralité yacu iri mu migani, iri muri poésie, bisigo bya kera, qui est arrivé à nous par l'oralité. À un moment donné, ça a été retranscrit en papier. Niko twebwe twashoboye kubimenya, generation yanjye tuvuge. Ariko ibyo ngibyo ni ukuvuga ko nibyo by'influence imaginaire yacu abanditsi b'ubu b'abanyarwanda. Sibyo. Ariko na ya littérature nakubwiraga nasomaga kuri Centre culturel français nayo irahari. Hari umwanditsi wo muri Martinique, w'umufaransa muri Martinique witwa Patrick Chamoiseau. Nkunda cyane. We hari ukuntu, sa langue maternelle yari créole, qui était un peu méprisée d'ailleurs. Akavuga ati njyewe, je suis le fruit de l'oralité du créole et de la littérature française. Ibyo ngibyo rero akabyita oraliture. Wavuga ko rero natwe generation yacu y'abanditsi, natwe turi le fruit y'umuco nyarwanda, de l'oralité, na littérature twize mu ishuri cyangwa twabonye mu bitabo. Imbuto y'umuco nyarwanda ijyanye ivana ku isoko yo guhanahana amakuru mu buryo butanditse. Notamment la poésie dynastique qui avait été instaurée par Nyirarumaga. Tout ça, c'est des choses merveilleuses, il ne faut pas les oublier. Nubwo umuntu yandika mu gifaransa nk'imigani, ngewe nk'uriya mugani wavugaga ngo umutemeri w'ishavu ni ijosi, numvise uwo mugani navuga nti ça dit tout. Finalement, si on veut résumer mon roman, c'est comment on arrive, donc si on traduit mu gifaransa ou semuye umutemeri w'ishavu mu gifaransa, ce serait le cou et le couvercle du chagrin. Ni ukuvuga ko iyo agahinda kabaye kenshi, ishavu rigeraho rigatuma abantu batagishobora no kuvuga ngo bavuge agahinda kabo, kandi buryo iyo utavuze agahinda kawe ntihagire ukumva ngo anagufashe cyangwa ngo anakubwire ngo turi kumwe, ka gahinda ntikabona, ahubwo gashobora no kabyimbya umutima gusa, kanakwica, gashobora no kunakwica rwose. Donc iyo proverbe nayifashe comme un mantra, nko kuvuga ngo qu'est-ce que je vais faire avec ces personnages pour soulever le couvercle du chagrin, pour ramener la parole, kugira ngo nyine ka gahinda katazica n'umwuzukuru wavutse nyuma ya biriya byose, ariko kuko batamubwira, kuko batamwigisha, kuko batamuha agahinda gashobora gutuma n'umuntu na rwa rukundo yari afite adashobora kuruha undi. Wakoze cyane umubyeyi, ukoze kuri ibyo bisobanuro. Icyo mvanyemo ni uko aka gahinda kari gapfundikiwe n'uwo mutemeri, wowe wakoze ku buryo noneho uwo mutemeri uvanaho kugira ngo havemo espoir, havemo kubaho ejo heza. Ejo heza. Et c'est très profond, ni ibintu bifite icyo bivuze cyane.
nkurikije rero ibijyanye n'imiterere y'ibyo twavuze byose bijyanye na transmission na métissage, kuba uriwe uyu munsi umunyarwandakazi ukaba n'umufaransakazi, ukaba mu Bordeaux mu Bufaransa, ukaba ukora ibintu nk'ibi ngibi by'ubwanditsi, uhura n'abantu benshi batandukanye, utumirwa mu bintu bitandukanye by'ibiganiro kuri televiziyo, mu maradiyo, mu makonferanse n'ahandi. Ubayeho ute muri iki gihugu cy'Ubufaransa nk'umuntu umaze kuvuga, uturuka ku babyeyi badahuje uruhu, badahuje imico? Ese ni izihe ngaruka zabyo, zaba imbi cyangwa inziza batubwira? Wenda bigira ibibazo bibiri. Ni izihe ngaruka nk'uko umaze kubivuga uhura nazo cyangwa se ibyiza? Hanyuma watubwira ukuntu wabaye mu Rwanda nk'umukobwa wari imvange, akagerwaho no gufatwa nk'umututsikazi mu Rwanda rwa 1994, waje kubamo jenoside yakorewe Abatutsi. Urumva bishyize ni ibintu nka bitatu, ariko mu by'ukuri kubisobanura hari aho wigeze kubivuga kare, uvuga yuko mu Rwanda wari umuzungu, mu Bufaransa ukaba umwirabura. Wenda wambwira uti igisubizo ni icyo, ariko ndashaka ko ubitubwira mu buryo burambuye. Expérience ya métissage ni expérience particulière. N'abandi ba métis wabaza babikubwira. Na kiriya gitabo d'ailleurs maze kucyohereza Gaël Faye yarambwiye ati cette histoire raconte toutes nos histoires. Ni ukuvuga ko bon, hari histoire nyinshi, nkanjye narezwe na mama wenyine nk'abandi ba métis benshi b'i Butare, ku buryo njye narerewe mu Kinyarwanda tuvuga. Hari nk'abarezwe nka Gaël yarezwe n'ababyeyi bombi, ariko cyane cyane na se, ku buryo nk'Ikinyarwanda ntiyashoboye kukiga, naho njyewe nakize nkiri mutoya kuko nirwo rurimi bamvugishaga mu rugo n'abo mu muryango, les cousins les cousines. Ariko nko mu muhanda abantu bakambwira ngo umuzungu uvuga Ikinyarwanda. Ibyo ngibyo rero iyo ukiri umwana wumva peut-être ari ibintu bikugora, kuko burya abana uba ushaka gusa n'abandi bose. Ariko amahirwe nagize ni uko nigaga no muri école internationale, nkahura n'abana b'ibihugu byose b'isi yose, bigatuma iyo diversité nyibona. Ngeze nk'uko nabikubwiye, ngeze ino bati ni umwirabura. Icyo gihe nari mfite imyaka 15, sinari nkiri umwana, ariko nabyo byanteye akantu, nkavuga nti bon, d'un côté comme de l'autre, je suis l'autre. Ariko nyine icyo mvuga ni uko kuba nari ndi mukuru, iyo mbona nka métissage zino nk'abana bavukiye ino, avantage ngewe nagize ni uko nari nzi aho nkomoka, mfite urwo rurimi, mfite uwo muco. Muri iriya Roma d'ailleurs ubona hari ndabivuga kuko Blanche yaje i Burayi afite près de 20 ans, azi Ikinyarwanda, azi ururimi, azi umuco, azi aho akomoka, afite ibyo bakwita imizi, les racines. Umugabo we w'umumetisi nawe we yavukiye ino, umuryango wa se ntiyawumenya, ntiyamenya culture, ntiyamenya ururimi créole, ku buryo ariko abantu ino bakamubwira ngo uri umwirabura, ngo ntabwo uri uwacu, kandi ariho yavukiye, ariho yarerewe. Ni ukuvuga rero ko hashobora kuba expérience différente za métissage, ariko ko igifasha umuntu
n'abantu barera abana b'ametisi usanga kumenya neza culture zombi indimi zombi bigufasha mu myaka uba urimo ucreya ton identité propre naho ubundi iyo utabifite usanga abantu bamwe na bamwe baba batakara ntibamenye abo bari bo ahubwo bakareka ari abandi bababwira bati uri iki n'iki uri iki n'iki ibyo rero bikabagora nicyo navuga ngewe ko experience yanjye yamfashije nuko nageze ino ndi mukuru ko ayo maculture yombi nayamenye nkiri muto y'indimi zombi ku byerekeye jenoside rero navuga naho ko uruhuru rwanjye rwasa n'urwamfashije abicanyi baje bazi ngo hari umuzungu bibatera guhagararaho gato nanjye mboneraho ndavuga nti nge mvuga igifaransa gusa mvuga nti ntabwo nzi ikinyarwanda ngira nk'utakizi kandi nari nkizi bituma quelque part cette langue m'a sauvé mais ntabwo ari abantu bose mais cette langue et cette couleur de peau ont pu me sauver contrairement malheureusement à beaucoup d'autres texte ya mbere nanditse muri iki gitabo cyitwa ejo niho mvuga nyine imbere kitwereke okay ejo ndabivuga neza burya kuvuga mu gifaransa baravuga ngo dire d'où on parle ndavuga nti ndumva igisubizo cyaba kirimo muri icyo cyumba ndavuga nti j'ai appris le français avec les Belges et l'anglais avec les Canadiens, ce qui m'a plus tard donné l'impression d'écrire et de parler des langues de seconde main. En Kinyarwanda, seconde main se dit sekieni et vient de l'anglais second hand. Le Kinyarwanda est ma langue maternelle, celle avec laquelle j'ai commencé à nommer le monde, dans laquelle on m'a attribué un nom, Mubyeyi. Le français est arrivé très vite après à la maternelle de l'école internationale belge de Boutaré. Quelques années plus tard, dans cette même école, c'est une dame aux traits asiatiques, venue de Vancouver, je crois, qui m'apprenait mes premiers mots d'anglais. Nyuma nkavuga nti, lors d'un récent séjour au Rwanda, j'ai réalisé que nous étions ainsi quelques-uns et quelques-unes de ma génération à jongler aisément et constamment avec l'anglais, le Kinyarwanda et le français, utilisant une langue ou l'autre à propos, comme un costume que l'on adapte à l'interlocuteur ou l'interlocutrice en face de soi. Toute mon enfance, j'ai été habillée de fripes achetées au marché de Boutaré. J'aime bien les vêtements d'occasion. On n'a pas peur de les abîmer. Elles ont déjà affronté la réalité. J'avais à 15 ans, à la veille du génocide, un vêtement d'occasion auquel je tenais particulièrement car il était réversible. Un de ces gilets sans manches que l'on portait sur un t-shirt ou une chemise, noir d'un côté, rouge de l'autre. Une peau métisse génère un tas de représentations. Blanche en Afrique, noire en Europe. Souvent, c'est en parlant aux gens dans leur propre langue, sans le moindre accent, que j'ai réussi à me libérer de la caricature. Porter sa peau comme on porte un vêtement réversible. Pour sauver cette peau, pendant le génocide, j'ai prétendu que je ne parlais pas du tout le Kinyarwanda. Renier ma langue maternelle. Être blanche pour leur faire oublier que j'étais aussi noire, Tutsi. Ni ukuvuga ko nyine biragoye kuvuga ngo j'ai renié ma langue maternelle kugira ngo ndokoke. Ku buryo nk'ubu ngubu nyine Kinyarwanda, c'est comme si je veux la réintégrer dans ma vie propre, dans ma vie d'écrivaine, kuko icyo gihe narinze kuruhakana urwo rurimi, ariko
nayo ni n'amahirwe kuko hari n'abandi bishwe kandi bari bafite uruhu rw'ubumetsisi cyangwa rw'abazungu. Burya amateka ya jenoside hari igihe uvuga uti uwo munsi ntibanyisha ariko bashoboraga no kunyica undi munsi. Niyo mpamvu navuze yuko abaje icyo gihe ntabwo wenda ntabari batakuzi kuko iyo baza kukumenya ntabwo ibyo ngibyo ntacyo byari bibabwiye. Ntacyo byari bibabwiye, donc ni amahirwe. Ariko iyo uri umwanditsi tu réfléchis beaucoup à la langue, à la place de la langue. Hari nk'umwanditsi w'umuyahudi wapfuye umwaka ushize umenya witwaga Aaron Appelsfeld. Nawe yarokotse jenoside yakorewe abayahudi ari umwana. Hari ukuntu nyine arakonta mu bitabo bye, ndabikunda cyane, ukuntu bamaze kwica ababyeyi be arahunga ari wenyine, aragenda mu giturage akabeshya ko ari un paysan ukrainien. Urwo rurimi akaba yararuzi kubera ko hari umuntu umukozi w'iwabo c'était une paysanne ukrainienne amwigisha ururimi rwe. Abeshya ko atazi ururimi rw'ababyeyi, rwaba ikidage rwaba yidishi kuko bavugaga yidishi en Europe centrale. Araruhakana neza agera aho aranarwibagirwa kugira ngo arokoke. Donc nyuma rero amaze gukura ajya muri Israeli yandika ibitabo byinshi byiza, buri gihe agaruka kuri icyo kibazo cy'ururimi. Yarinze nko kuvuga kwa kundi bavuga ngo kumira ururimi. Urabona iyo image? Twarinze kumira ururimi rwacu kugira ngo turokoke, ariko nyuma tukenera no kongera kuruvuga no kugaruza agaciro karwo. Ikindi kibazo ndifuzaga kukubaza ni ikijyanye no kugira ngo iki gitabo abanyarwanda se cyangwa abavuga ikinyarwanda bandi kizabagire. Uratekereza kuba wagishyira mu rurimi rw'ikinyarwanda ukunda kandi uvuga neza? Icyo ni igitekerezo cyiza, ariko sinavuga ngo njye mfite ubushobozi bwo kubikora ubwanjye. Ubundi uko bigenda iyo umuntu igitabo cyasohotse muri maison d'édition française yitwa Autrement, ni ukuvuga ko ibibazo bya droit d'auteur nuko les droits appartiennent à cette maison, ku buryo umuntu washaka iyindi maison d'édition yashaka kugisemura ikagishyira mu rundi rurimi, nk'ubu barimo baragisemura mu gitaliyani no mu cyongereza, keretse habonetse maison d'édition yashaka kugisemura mu kinyarwanda byaba byiza cyane. Ndabizi ko nk'igitabo Gahugu Gato nyine ari Petit Pays cyasemuwe mu kinyarwanda hamwe na ba Dorcy Rugamba n'umusemuzi witwa Olivier Bahizuwineza. C'est ça, wagisemuye mu kinyarwanda cyiza cyane cy'ubu. Mais c'est toute une démarche, donc en tout cas ngiye byanshimisha. Déjà kigiye gusohoka muri format poche, donc urayibona. Zamura gato. Ni ukuvuga ko iyo gisohotse muri format poche kiba kiri beaucoup moins cher, amayero 7, ku buryo n'abantu bashobora kukibona plus facilement. Kiri mu bitabo bihendutse nzi. Iyo gisohotse au début kiba gihenda, ariko iyo kibaye en poche kirahenduka, ku buryo ngewe rero ni ukuvuga ko kwandika ibitabo atari akazi nkora ngo mbone amafaranga, ahubwo mba shaka kugeza inkuru ku bantu. C'est pas du tout l'idée de, au contraire, moins c'est cher, plus ça me fait plaisir, kuko mba mvuga nti n'abantu badafite budget nini bashobora nabo kuyigura, abanyeshuri bakagisoma. Ariko nta ikindi
iyo reflexion hamwe n'abandi banditsi b'abanyafurika benshi turayigira tukanabiganiraho ikibazo cya droit d'auteur ko iyo ibitabo byacu bisohotse i Burayi usanga ari ibihugu by'i Burayi twabyandikiyemo biba bifite droit d'auteur kubigarukana mu bihugu dukomokamo bikagorana nk'ibitabo byinshi uyu munsi abantu bakwita les classiques africains Amadou Hampâté-Bâ, Camara Lai, ba Senghor abo bose usanga les droits d'auteur ziri mu Bufaransa ibihugu bakomokagamo ntibashobore kubipubliya facilement rero ni ikibazo turimo dutekerezaho ku buryo nka kiriya cya ejo nacyo cyasohotse muri poche muri iyi minsi mu kugisohora nagumanye les droits d'auteur ngewe ubwanjye kugira ngo bishobotse ejo bundi hari maison d'édition muri Afrique francophone bibaye byiza ikaba y'u Rwanda yashobora kucyimprima sur place ni ukuvuga ko cyashobora kuboneka i Rwanda cyangwa mu bihugu bya sous region kuri make cyane kuri budget itari y'i Burayi iri muri Afrika donc iyo réflexion turimo turayigira hamwe n'abandi banditsi bo muri baba muri Afrique francophone Cameroun Congo Senegal cyangwa nabo muri tukaganira n'abanditsi b'abanyafrika bo muri Nigeria cyangwa Kenya South Africa kugira ngo ibitabo byacu biboneke kuri makeya muri Afrika abantu benshi bashobore kubisoma n'abakiri batoya nabo biyumvamo kwandika dushobore kubafasha twaba gukora ama master class byo bita atelier d'écriture creative writing classes kugira ngo nabo tubafashe nabo bandike n'ibitabo byabo bashobore kubipubliya mu bihugu byabo haboneka ama librairie abantu donc ukuvuga ko littérature africaine ikomeze iyimbere twebwe dushaje tuvuge dufasha twashaje dufasha urubyiruko tunabaha experience yacu ngo kugira ngo bitazabagora nicyo navuga kuri icyo kibazo donc c'est pas seulement la traduction c'est aussi l'accessibilité de nos littératures que ce soit les littératures classiques i Rwanda natwe dufite littérature classique igitabo cya mbere cyanditswe le premier roman qui a été écrit c'était qui a été écrit en français c'était umuntu witwaga Nayigiziki ce livre il est pas disponible par exemple n'ibindi bitabo tukale twavugaga ibintu byabaye de l'oralité qui ont été transmis mu gifaransa cyangwa byanditswe twavugaga poésie dynastique ya Nyirarumaga Nganji Kaniga tous ces livres là qu'ils soient vraiment disponibles dans les librairies dans tout le pays abantu bakashobora kubyiga atari gukora amafotokopi gushakisha igitabo muri bibliothèque bikaba disponible kuko ibyo byose ni patrimoine y'abanyafrika n'umuntu uri i Rwanda agashobora kubona igitabo cya Mongo Betty cyangwa cya Sheikh Hamidou Khan ibyo byose ni ibintu biri important no gukora traduction hari agatabo hari interview nasomye ya Dorcy Rugamba avuga ukuntu kuba hari abare francophone n'abanglophone nk'umwanditsi wo muri Kenya uzwi cyane mu isi yose witwa Ngugi wa Thiong'o no muri ya Komanda muvuga kuko yanditse mu cyongereza twebwe twabyirukiye mu gifaransa ntabe traduit akaba traduit i Burayi ariko twebwe turi igihugu voisin ntitumumenye donc ni twebwe b'abanyafrika tugomba turimo ama discussion entre anglophones francophones lusophones n'izo ndimi zaba igiswahili zaba lingala zaba le wolof n'ikinyarwanda ibyo byose bikaba disponible ni inzira ndende ariko turi abanditsi benshi babyitabiriye
tubirefureshisa tuka uvuze kuri ku mwanditsi Dorcy Rugamba akaba n'umuhanzi umwanditsi umuhanzi byose ni umuhanzi afite Rwanda Initiative Rwanda Art Initiative Rwandan Art Initiative nziza cyane nkeka yuko ishobora no mushobora gukorana ku bijyanye no kugishyira mu kinyarwanda kuko yabikoze kuri Gaël Faye afatanyije na traducteur Olivier Bahizuwineza urimo wiga ibintu bya sinema muri Amerika wandika ikinyarwanda neza amazi abigarira ikindi ni Rwanda Art Initiative ifite effectivement initiative yo gukora ibitabo gushyira ibitabo muri audio ibi bintu nabiganiriye na Dorcy Rugamba nsanga c'est vraiment intéressant oui icyo kiganiro naragikurikiye c'était très intéressant c'est très intéressant kubera ko ni kwa kundi twavuga ngo turi aussi on est quand même encore dans l'oralité c'est-à-dire ko hari abantu batamenyereye gusoma badashobora no kubona ibitabo mu buryo buri evidente kubera ko nta mangazini agurisha ibitabo aho bari cyangwa nta bibliothèque ariko tuzi twese ko twakuze twumva ikinamico twumva bibuka anthologie du mystère twumvaga kuri radio ku buryo gushyira ibitabo muri audio book nabyo ni ibintu byiza bituma les romans histoire zacu zigera ku bantu benshi ku baturage batashobora kubasha gusoma nk'uko wenda badashobora no gusoma bize amashuri makeya ariko ça ne veut pas dire que ça ne va pas les intéresser au contraire badafite wenda iyo culture yo gusoma ariko bafite culture orale nubwo baba barize gusoma ariko hari abantu iwacu majorité barumva cyane kurusha ubu birimo biragenda bihinduka bon ubu ngubu hari alphabétisation importante depuis plusieurs années donc mais nk'uko bivuga hari abantu baba bafite iyo culture yo gutega amatwi bakumva l'oralité quoi donc ndabizi ko ari ibintu yitabira rwose ndabishyigikira cyane hari n'iyindi maison d'édition yitwa Menya nabonye yitwa Huza Presse nayo yatangiye gukora des audiobook donc i Rwanda hari dynamique culturelle i Rwanda ishimishije cyane ya nouvelle génération ubona yexperimente ibintu byinshi hari n'ibyo kuri internet ni ukubishyigikira umuntu akanaparticipa uko abishoboye rwose ni nayo objectif y'ibi biganiro byanjye nkora ku banditsi b'ibitabo ni ukugira ngo bigere ku abantu bumva ibitekerezo by'abanditsi impamvu bandika n'utabasha gusoma iki gitabo cyawe cyangwa se icya Gaël Faye cyangwa n'icyundi ariko amenye agire information na connaissance n'ubumenyi ku bijyanye n'ibyo bintu tuba tuvuga ko amateka y'abanyarwanda twebwe nk'abanyamakuru turi iteme ibitekerezo kugira ngo bigere kuri ba banyarwanda bose kuko iyo ukoze ibintu ntubigeze ko uvuga cyangwa se kubo ukorera ntacyo uba uruhiye ubusa ibi biganiro ni byiza ugomba kubikomeza kandi natwe tugakomeza gushishikariza abatoya gukunda gusoma no kwandika ubyiyumviyemo rwose agashobora kuvuga ati nanjye ndabishoboye nanjye nzandika ni ukuvuga ko twebwe moi ça ne m'intéresse pas d'être qu'on soit un trop petit nombre d'écrivains d'écrivaines au contraire plus il y en aura plus il y aura d'histoires différentes
n'abatoya bakavuga u Rwanda rw'ubu bakavuga enjeu z'ubu ibyo banyuramo amacalenji banyuramo nk'uko nakubwiye natwe dutangiye gusaza genda ntituzi ibyo abatoya ibyo banyuramo ibibazo byabo cyangwa amarealizasiyo yabo ni byiza rero ko nabo babona tubereka inzira nabo bakandika bagakora amafilime nk'uko nakubwiye nti hari vivacité vraiment productivité créativité mu banyarwanda baba abari i Rwanda baba bari muri diaspora ishimishije ni byiza ko ubaha ijambo nyine ukatransmeta ibyo byose uba wabonye n'abandi batabizi bakabimenya vraiment ni ndumva twagana ku musozo ngushimira cyane ni wowe ukoze Beata umubyeyi Meresse ni iby'agaciro kubona dufite abantu bari kuri nivo nk'iyawe mu bwanditsi turi benshi ndavuga nyine umwe muri bo ariko uyu munsi ni uwawe mu kiganiro cyanjye unyemerere mbivuge nk'uko natangiye mbivuga urimo urahesha ishema u Rwanda n'Ubufaransa francophonie rwose wenda sinzi mbere ko gusezeraho hari message numva mu buryo bugufi wagenera urubyiruko cyangwa se n'undi muntu wese ukunda ibintu nk'ibi ngibi ukamubwira icyo utekereza hanyuma tugasoza nari ngiye kugusezera ariko usanze hari message numva nagusaba yuko waha abakunda literature ngiye message naho urubyiruko nk'umubyeyi ni kubabwira ngo bakomeze babe intwari bakunde umuco wabo umuco nyarwanda ni umuco mwiza cyane bakunda ururimi rw'ikinyarwanda ariko banige n'izindi ndimi zose bazibemo à l'aise basome ni ukubashishikariza gusoma no gutinyuka baba bafite inkuru baba bafite ibitekerezo cyangwa no kuvuga inzozi bakazandika abantu isi yose ikamenya ko dufite urubyiruko rwiza ruduhesha ishema mbere yo gusoza nanone nagira ngo nkwifurize umunsi mwiza w'intwari z'u Rwanda uyu munsi w'intwari z'u Rwanda uvuze iki kuri wowe umunsi mwiza w'intwari kuko ni uyu munsi ku itariki ya mbere Gashyantare 1er février abanyarwanda bizihiza umunsi w'intwari nzi ko ubundi i Kigali ndibwira ko mu bihe bya covid bigoye ariko ubundi haba umuhango wo gushyira indabo ku gicumbi cy'intwari ariko ikindi numvise nabonye ni uko mu minsi ibanza haba icyo bita icyumweru cy'ubutwari ni ukuvuga ibiganiro inkuru zandikwa cyangwa haba n'imikino iba organize yo guhuza urubyiruko ibyo bikaba birojwanya ibyo twarimo tuvuga kubera ko yego mu mateka bavuga nyine cyane cyane intwari ni ukuvuga abantu batanze ubuzima bwabo kugira ngo pour sauvegarder le pays, qui se sont battus pour le pays, qui ont donné leur sang et leur vie. Bikaba ari byo bituma uyu munsi twebwe turiho kandi turiho mu mahoro. Akaba ari umunsi
abo bantu bibukwa baba bari ku rugamba, baba abanze icakubiri, baba bakunze u Rwanda bakarwitangira, ariko hakaba hari n'icyo cyumweru bashishikariza urubyiruko iyo ide y'ubutwari, bakababwira nyine ko ubutwari atari gusa mu gihe cy'intambara, ariko ari buri munsi mu kubaka ejo hazaza, mu guteza imbere igihugu cyabo, byaba mu bushakashatsi, byaba mu bumenyi, ikoranabuhanga, pardon, abonye ikinyarwanda cyagezeho natwe tubaho twese. Donc ni umunsi wo gutekereza, wo kwibuka, ariko aussi pour se retrousser les manches et œuvrer pour l'avenir et la paix. Urakoze cyane rwose, umunsi w'intwari usobanuye neza. Abazumva iki kiganiro bizabafasha kumenya ibikubiye muri iryo tegurwa n'uwo munsi icyo uvuze. Nagira ngo rero dusoze gushimira nanone kandi nkwifuriza ibihe byiza, nkwifuriza gukomeza kwirinda iki cyorezo, kugira ngo tuzahure mu minsi iri imbere utumurikira ibindi bitabo, cyangwa se utumurikira n'ibyo umaze kwandika n'ibyo bihembo wabonye tubitaha mu byishimo. Iki kiganiro muri make cyanyeretse ko kwandika mu buryo bwa Roma bitandukanye no kwandika igitabo mu buryo bwa témoignage, no kuvuga ubuhamya no kuvuga inkuru ya fiction wahimbye, ariko ifite icyo ishaka kuganishaho kugira ngo ifungure ibitekerezo. Ni ikintu rero cyiza cyane cyo kumenya. Imana y'u Rwanda ikomeze ikurinde, naho ubutaha umubyeyi Marese. Urakoze cyane Karirima, urakoze kuba wantumiye, urakoze kandi kubera ibi biganiro ukomeza kutugezaho, uzakomeze kutugezaho, bituma tumenya n'abandi, tukamenya n'abandi artiste, abantu bafite ubuhanzi mu bihugu byose, byaba mu Burayi, byaba i Rwanda, kandi nawe Imana ikurinde, ubundi naho utaha. Murakoze cyane.